Murabona bombo shadi no kubitari mujugujugu ukagabanya utazimenya amaso. Hari igihe bashaze zabaye mu kagabanizo, ariko reka maze bahe impano za mbere. Igira bugufi musaza Yohani, nimuze maze mukwiye. Buriya ntabwo iyi ari bogo ngo duhigane na Kenga, kuko turizeranye muri uyu muryango, si ubwa mbere tuhagira. Iyi bayita isakiramigembe, ndetse iriho ikirango cy'uruganda. Nabonye mu burasirazuba mufite inganda nyinshi, arizo nagiye nyuraho igihe nazaga nitabira ubutumire, za sitiriwa zose nazinyuzeho. Ariko natwe iwacu tugira uruganda rwitwa Rwuma Nasiyonali, iyi bayita isakiramigembe. Uzi impamvu itabera none hasi? Ni uko batarayikoresha ahantu hepfo y'ubugi. Iyi irijuta iyo imaze kurisha, ariko iyi ni isakiramigembe, iragenda igacukura bwa butaka neza, hanyuma yamara kubucukura no kubucukumbura ikavuga ati reka nyegamirize za nkwano. Ariko si ibyo gusa, tujya no buryo tuyungurura ubutaka. Nihaza kuvukamo ikibazo ubarebe bose, ariko ukagize gutya akabavi bakaba igisubizo mu muryango wabo duhuje. Nimurebe gusubiza ikibazo ntajoro, ni ukuvuga ngo amanywa yose ku macana uruganda rurabizi ko mwaruhutseyo mukamenya we Imana ihibaza by'agatora mwibaseho. Hanyuma rero tugira ikibuga, ndabizi neza ko muri ino minsi gahunda ya leta twubaha His Excellency Paul Kagame, adutoza kororera mu biraro kugira ngo ubutaka bundi tubukoreshe icyo bwagenewe gukoreshwa. Ariko ntabwo umuco nyarwanda wakoraho ikibumbiro, n'ubundi natwe zacu twazishoboraga. Rero iki ni ikibumbiro ngendamo abakiri batoya, uburyo mudahira. Ngwino twigendere twigendagendere twigiriye abakobwa bakubita udutozo, ba nyina bagakubita udutwenge. Igendere bandaye. Ariko ni nk'uko umuco nyarwanda ndetse dusangira mu miryango yacu twembi, nk'uko byagiye bigenda ku miryango ya mbere. Murabizi iwacu barashyingira natwe tugashyingira iwanyu, niko bigenda. Ariko si ndikosha, ni mudukoshe none turikwisha. Reka tubanze turebe uko n'ijambo rigeze, tugane buhake burya ababyeyi bo babyara. Hanyuma ngo bazishime babyumva, nibabona kandi bongere babishime. Nta baveterineri dukeneye, ntabwo twabaha inka zirwaye. Inka zikirakomeza rwose muzifite, natwe zirahari. Inkore shebuja w'inkanzi zirajya gusiga inkore ndacyafite ingingimira. Nubwo twavuze ngo si akabazo, ariko nubwo kaba akabazo gahagaze, iyo gacukuwe kaba gasubiza igisubizo. Avuga nti sizi inka ntituzishyira mu zindi, hanyuma ntarabona umukwe anyakabona akubaza umukwe nkabona muzanye mu kagare nk'ibisubizo biragenda biti. Rero ntabwo twagendanye Muzumuremyi, buriya nifura ntabwo yaza kumviriza ikiganiro ababyeyi natwe tugirana mu ruhande, cyane cyane muri uru ruganiriro. Ariko njye gusaba uyu musangirangendo, ndabizi neza ko ijwi rye riranguruye cyane cyane data mubyeyi, ndetse numvise warize kugera n'ahandi hafi. iruhande ariko ntabwo wagera aho nageze ngarukiza. Niyo mpamvu mwiga hafi. Niyo mpamvu mwiga oya ntabwo twiga hafi. Nakuruha turinde. Kimwe nuko tutavoma burya. Mwahuje ibiganza tugashimira umusaza. Gavuge sipere SOS appel de sipere ni igipimo cy'amajwi ngaho uhamagara muramo wawe umwirize misibo y'igitaramo ubwira ababyeyi bacyageza nk'aho bari busubire. Imana iguhe. Mwongere muhuze ibiganza dushimire data ndetse na data. Ba data wacu bahoze bambaza ese izo nka ni iza kizungu cyangwa ni iza kijyambere. Ari iza kizungu nasanze nazo bazanye, ari n'iza kijyambere nazo bazanye. Ni impamvu ya Mungu bazanye iz'umuco wa kinyarwanda kandi iz'iwacu gakondo iwacu mu Rwanda. Muhuze ibiganza mubashimire. Maze igihe bajya gukangura niyumve naje gusanga rero ziri hafi y'urwuri rwacu, ariko abatahira b'iwacu ndetse n'abashumba b'iwacu ntabwo bemeye ko zinjira. Abafitiye intebe iwacu babikurikiranye ndetse bategereje ijambo rya data kugira ngo zijye mu zindi bazi ikizizanye n'ikizigenza. Gusa ntabwo ziri bukubagane kuko nasanze zifite umuco zaratojwe. Mwongere muhuze ibiganza mubashimire. Maze noneho bazanye umusore ufite ibizigira, umusore usa neza kandi umusore usobanutse, ni indatwa mu bandi. Muze kunyemerera kuri telefone namuhamagaye ambwira yuko indege bayungutse ndetse bari hafi kujya ko twaguriye igitaramo. Nimuza kubona nambuka gakeya abatari buharebe ndabibabwira mu magambo, ba kameramani bataramuga nabo baze kwihangana hose ndahababera. Umusore umwe witwa nahaguruke gitore atambuke gitore tugane mu gitaramo aho badata bataramiye barabakeneye bavuye mu aha. Dawe data mubyeyi basabye umusore umwe muraza kwihangana nibiza kwitwa koperative cyangwa itsinda ntabwo mbizi, ariko baje ari benshi niba bose babasabiye niba se babakobwa bacuruza ariko bimeze ntabwo mbizi. Gusa abonye ngo yarambwira ngo harimo umwe ngo kandi intore ntabwo igenda ari imwe igenda n'abandi. Ariko marasa neza kameramani bikurikirane ku murongo neza ntihagire utwicira ifoto yaba abasore n'abizigira gusa kandi bose bitwa izina rimwe baranasa. Noneho muze gutambuka gitore nareba muri koperative kandi data yantumye umuntu umwe kandi by'umwihariko intore yishakira inzira, ubwo nanjye ndaje nihingira inzira. Mukore umurongo umwe rwose kandi muhakwizwe nk'intore biraza gushoboka. Mukore umurongo umwe mundeba. Abasore barabizigira nimuze ibiganza tubanze tubashimire. Maze noneho mwa basore mwe mutaratwa kandi b'intangaruka. Iso yabwiye ko mwasomye Bibiliya, tugiye kujya muri Bibiliya dore igihe cyagiye. Ati reka ariko uretse no gusoma ngewe niberaga mu rwuri ibyo bintu byo gusoma simbizi, bagushimire usubira inyuma. Uyu musore neza neza biramusa barareba kwiyoboka. Ngiye kukubaza ikibazo kijyanye n'Bibiliya, sibyo? Mu gihe cyashize u Rwanda habaye ikibazo, hanyuma inyama zirahagarara, amatungo amwe bayashyira mu kato. Byabaye ku itariki zingahe? Byari byaratewe n'iki? Niba ukunaniye usubire inyuma. Ati reka ariko ibyo bintu by'inyama iwacu ku mahera gusa, nimuze ibibanza mubashimire. Maze noneho wenda baza bahagaze ntasi niga gukora mu biganza dore turanasa turi ba kazungu babuze ibiganza mu biganza. Ntabwo nshaka gusohoza akazungu urimo kuyabona. Maze se noneho abajyanama mu gihe cyashize batanze inkingo. Inkingo batanze zitwa kuki? Bazitanze ku itariki zingahe? Niba ufite cyangwa usubira inyuma. Ati reka ariko ibyo bintu by'inyama iwacu ntabwo twigeze dukingiza benshi, gusa njye mama yaranyigije niwe ubizi. Reka ngaranzukira ariko mama basa n'aho barimo urimo mushaka. Yewe uraho neza neza uti uraho neza umuze. Noneho bambwiye ushobora kuba utari we ariko muzi, sibyo? Ngiye kukubaza ikibazo cyoroshye. Umukobwa wakunze kuva kera kugeza na n'ubu yitwa kuki? Mwahuje ibiganza mu Rwanda. Kandi data mubyeyi, umusore wantumye kandi w'ibizigira utuje kandi wipfura nahageze. Ya ndege yururutsemo ndamuzana ndagira nti mu gitaramo nk'iki ngiki data ndaragukeneye, reka nusubire mu rwuri ndege ndacyari umwana. Ntibaze kugira ikindi bambaza, ahasigaye ni ahabo gusa. Ntibagenera bari ngo yimage we wakuze watsize, reka ndebe intambwe nsubirayo, uba uri mukuru. Shyikira umuzindaro, wakira umusore wawe, ahasigaye nugenera urahira ingoyi umamagare. Ariko ubwo muhuje ibiganza mukakina kigali bigashyikirana. Reka mbasabe nanone twongere tuvuze ibiganza bidafite birandika, dushimire umusangiza w'imisoro. Ariko reka mbanze mwana wa mwana, ese uri kumwe ariko cyangwa urimo kumva ko witwa mwana wese witwa kuri kumwe ari Imana iri kumwe natwe, ubundi witwa ntuzi kwivuga? Nitwa Nkunzumuremyi Leonard. Leonard rero ntibagushimire kubera ko wivuze. Buriya Nkunzumuremyi Leonard ni umugero umwe n'uwo babyirukanye, ariko ndagira ngo mbabwire ngo mubyeyi iryo joro Yohana mwongere mwigire imbere mu byimbo hanyuma mu gitaramo nk'icya niyongere. Shyikira umuzindaro mubyeyi. Nanze kuba nta umugabo inkoni cyane ko asanzwe akuze. Yego. Kandi bambwiraga mu rukari mu gitaramo mu rukari batara kwa Rudahigwa na Musinga. Hanyuma rero inkoni ariko ngo habaye akantu kuko bwiza ni ukuri bereka bakita bereka. Hanyuma rero umwana mutegetse ko ubushobozi amazi ninzishyira mu zindi umukwe akaza ndi kumugaya ntazisubizayo. Niyo mpamvu nakubwiye nti nyakubahwa cyane ko wari wambwiye igitesano, ariko ntibongere icyizere. Ariko nongeye namukoze mu byaro mwamwumvise, namwumvise rwose afite imbaraga. Ntabwo reka nkubwize no kuri burya afande buri kantu, kuko hano nahasanze abapolisi mu muhanda ba polisi kominari baracyariho. Burya polisi ni izina ry'impine ariko ni politesi, obisansi, liberite, intelligence, competence, efficacité. Muri ubwo budasa rero uyu mugabo ni umwe mu bantu bashobora kwandikirwa umuvuduko usiganwa n'igihe bitewe n'uko atari kubona Mutoni Divine. Cyakora mubonye yambwira gusubiza agatima imembero, kandi murabizi neza twe twarangagije umuryango kandi turashima. Hita bipfa nuko uzi kumbwirira abakomezi n'abasongozi maze kugira ingango n'intagara kugira ngo niba tumubone mu gitaramo. Imana imuhe umugisha. Iturize inkore. Hanyuma ndibuka kare ko wahoze uvuga uti hari umuntu wari ufite ikibazo mu muryango wacu, ikibazo cy'uruhu, ibyo byose twabiganiriyeho. Dogiteri Divine hanyuma wamuhura nawe. Uzubaha abantu bose mwana wanjye ukumva. Kandi twakira umutima utuye muri tuze mushiki wanjye nkunda cyane unyumvire sawa. Noneho munyemerere dutambuke gitore. Isibo nk'izi ngizi. Byose bigaruka baduteye agahinda mbe mutoni wacu mbe mico myiza sibira rimwe mbe mutoni wacu mbe mico myiza sibira rimwe wanjye bamba Indi sibo. Ikibazo akagikemura, bamubwira byinshi akabijyamo, byaba ari ubufaranga bibakorera ntaho bamubuze, byagera kuri mama bikaba agahimbaza musiri ko benshi bakunda kubivuga, yabareye imfura ni mama ya Mungu. Ntabwo babona uko bamuvuga, ntibabona n'uko bamutaka. Emoto usize mama ukunda kandi nawe aragukunda, reba hari izindi isumba bose kandi bamubaga hafi, wari umwiza we ukamuhoza amarira, ese umusigende muto. Mama arabizi neza ko ari wowe yari afite, wowe wamuhozaga mu gihe afite amarira, ukamumara agahinda mu gihe ari kurya. Ese muto ko nshimye basaza bawe bo bazivomera aho umusigiye. Muto urabizi neza mama yakubwiraga, amarira yamureka akakubwira, agahinda kamureka akakubwira, utazabwira. Kuko ni byiza urabizi neza mama niwe wafite, kandi urabizi ko uri izindi isumba bose, ikindi ukaba mutima utuwemo n'ituze. Iyo Ndayivapfurwa nande. Ugiye mwiza wadusize mama, ndabigenze kuko ibikorwa n'urukishije n'ubukurikiye abandi bose maze izuba kurinda. Muze ibiganza dushimire umutoni ku gitaramo nk'iki ngiki. Uwitegura kuyigejeje urugendo Uruhande simama juu bazanye n'imyitozo. Humura wowe ubundi urugendo wamweteje usuzumye ko izingano yatari urwaye ariko umugisha mwongere mumushimire mukora. Banza ushimire abantu bawe bakubereyeyo, bakubera urabona akari ku kana kawe urabizi byose nta muyaga kimwe naho wahagera, ariko hari icyo bagukoreye ntabwo yakwiriye wamugeneye uyu nguyu n'uyu nguyu nawe umubwire uti n'ubundi uzirinde ese twinjiye mu muryango mupfana iki? Abahungu n'abaramu yegura wumva abaramu we ibyara umugisha ariko nta nk'aya mashyi bakoze ngabo rero bashimwe. Hanyuma two kwizihirwa dukoze igitaramo turakora mu rugi cyane bamuze ibiganza bamushimire. Aragira ati reka nongere mube musaza we navuga umusirikare nasize ku marembo kandi nkunda cyane. Maze noneho kugira ngo tuze kubona ifoto nziza aye komeza upange imipango. Hanyuma hasigaye ibyo yapanze nanjye nzo bipange kandi nzikora gukontorora. Maze icyo gihe gisubize pare aze kuba yabipanga ubanze ubikurikirane ubanze umwambike ubwirwa bw'ubuziraherezo niba ariko nanjye ndaza kuba mbivuga. Aragira ati umukozi mwiza neza urutoki rwiza rukeye ariko mana maze nze mwereke. Uhereye uyu munsi naguhawe n'ababyeyi urubanza ubuziraherezo. Muhuze ibiganza tumushimire niba muyamwumve. Ati ndaza kubitunganya neza. Hari n'ibindi nagurikiyemo bya bigo najyaga nigishaho nza kukureba kugira ngo nanyuze kuduhumura utwiza twonyine nakuzaniye bimwe muri zo yiyemerera urukundo ariko mana ntabwo uri bukomeze gusaba amashyi niba mwe muhuze ibiganza tumushimire. Mushyikirize Imana umutware mwiza ariko uri umutware we dore iwacu byiza birahaba ibi byo abiciye. Bahuze ibiganza bagushimire nta kintu bitwaye. Ariko mana umuto mwongere undi musaya mwongere undi musaya n'ibizima biwodutira abantu ariko yo ikorere umukobwa niwe warutaga abandi muri ya minsi yose kandi nta n'undi yigeze abona usa nawe. Ese w'umukobwa atambuke ashimirwe. Kandi ndaza gusaba n'umuntu ufite impano ya se w'umukobwa nawe aze kwigira hafi ndetse abakobwa batwaje umuntu baze kwigira hafi kugira ngo naze guhamagara bajya mu guhaguruka. Mubyeyi ngwino ubanze uramutse abana dore ko n'abana baramutse abakuru hanyuma nahagarare hagati ifoto y'urwibutso izaba ari iwacu. Uramutse abana mubyeyi. Atubaha umukwe mwiza kandi nkunda ariko mana turaho dawe wabyaye umukobwa uraho umwana wanjye we wabaye hafi muri ya minsi yose turaho maze noneho aturaho mukwe uraho. Ndaza gusaba abantu baze kwigira hafi kugira ngo tuze gukoresha umwete dore padiri arimo arampamagara kandi nzongera yivuze numva nuzuye umwuka ngo agiye guhanura ibintu byose bigupangika.